Reka tubasomere reka tubahe amakuru yasohotse mu binyamakuru ejo hashize ku itariki 11 z'ukwezi kwa gatanu aho ni mu karere ka Gasabo umurenge nuwa Gisozi ahagaragaye umugore wishe umwana mutoya amuteye icyuma ndetse ngakaruga n'abandi batatu ubwo kubaruga gutyo hakaba hari harimo n'uwe amakuru dukesha icyo kinyamakuru atubwira ko yaje agasanga umukozi w'umukobwa ari mu rugo kakamubwira ngo abandi bana bajye ngo najye kubashaka umukozi akagenda yirukanka cyane akajya gushaka abo bandi bana nyamupfa we yari amaze kubaroga asigara mu rugo ahita yinjira mu nzu n'imbugita abafashe akana kari karyamye ku mwaka n'igice agatera icyuma ibintu bibi cyane ubwo umukozi mu kugaruka yagarukanye na ba bandi umuti wari utarakora nuko asanga wa mugore yagiye umukozi yikoza hirya yikoza hino ubwo arimo arashyushya amazi yo kugira ngo yoze umwana umukozi abona umwana nari kubyuka agiye kumubyukiriza asanga aho umwana aryamye hari amaraso ubwo niko guhamagara mama we aramutabaza ati ese waje ukareba ko ahantu umwana yari aryamye masanze amaraso ntabwo nzi uko byagenze umubyeyi akigera mu rugo yaguye mu kantu abura igihunga abura icyo akora kuko yasanze umwana we yatewe icyuma yashize mu mwuka niko kumubaza uko byagenze amubwira ko hari umuturanyi waje akamubwira ngo najye kureba abandi bana nuko ajya kubareba agarutse asanga yagiye ubwo byahise biba ngombwa ko bakora iperereza ribikuri akazi kayo ishinzwe nuko uwo muturanyi baba bamutaye muri yombi niko ngo kubwira inkeragutabara cyangwa se abanyerondo ngo bamutorokeshe bamubaza impamvu atoroka kandi ari ukuvuga ko atari we wabikoze asubiza agira ati ni satani ariko satani nayo yaragowe koko muzajya mukora amahano nimurangiza ngo ni satani ubwo ngubwo icyaha cyahise kimuhama baba bamukubise burundu nagira ngo mbabaze nk'uwo wakoze icyaha gutyo nkana yakabaye ajya bakamukatira burundu akagumya ajya imitsi y'igihugu ndetse ajya n'imisoro y'abaturage yarakoze amahano njye nabonaga bakagiye babashyira muri parike intare zikabajya nicyo kibakwiriye yari umunyamakuru wanyu Mbonabiza bakaba bahita ngo urugunzu komedi mugira amahoro y'Imana tuzasubira mu makuru.